so nari umwana terima numva mpisemo gukurikira inshuti zanjye naye ntarasobanukirwa neza ibyo ngiyemo ariko ndavuga reka nkurikira inshuti zanjye nubwo buryo nakijijwe murakoze amazina yanjye nitwa Bobo Sylvestre nkaba ndumuramye abandi numuhanzi umuramye nkuko nabibabwiye nabwiye yuko ari umuramye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana wabitangiye ryari nabitangiye mu mwaka w'2000 nibwo natangiye kuririmba ariko aho naririmbaga mu cyahoze ari amakorali niho natangiriye ibutari kubahazi yego kuri ubu ngubu umaze gushyira hanze indirimbo zingahe kuri ubu ngubu umaze gushyira hanze indirimbo ebyiri ariko ni ya gatatu iri muri projet muri studio aka kanya nubwo menye ibanga ariko tutarajya kure wenda mu kiganiro cyacu hari abantu bakeneye kumva n'ijwi ryawe kugira ngo wenda dukomeze banazi ngo wa muntu uri kutubwira ibi burya afite ijwi rimeze gute waturimbiraho gatoya kumwe mu kamwe mu gace gatoya k'indirimbo yawe kugira ngo natwe tubashe kumva ubutumwa utanga cyangwa se uburyo uririmba yari yarasezeranye cungura umwana w'umuntu Inama yari azimiye irinda isezerano imyaka ibihumbi karisoza yari yarasezeranye cungura umwana w'umuntu inama yari azimiye irinda isezerano imyaka ibihumbi karisoza ndakwiringiye kuva none byo wavuga gashidikanya ndabyemeye ko nabonye byuvuga byose birasohora ibyo uvuga byose birasohora iyi ndirimbo yitwa ngo iki indirimbo yitwa ndakwiringiye nk'uko wabyumvise yego iyi ni indirimbo yawe ya kangahe niyo ndirimbo yanjye ya mbere yego Wow, njye nakubwira ni felicitation indirimbo ni nziza cyane murakoze cyane uhanga iyi ndirimbo cyangwa se utekereza kuba wakora iyi ndirimbo inspiration zavuye he ni indirimbo wifuzaga yuko byibuze yatanga ubuhe butumwa kuri wowe mu ncamake icyo gihe nakoze message iri full ishaka kubwira abantu bose nasanze muri ubuzima abantu bose bafite ibyo bategereje ku mana ni muri ubwo buryo navuze ngo ese abantu bategereje ku mana ibintu runaka aha ntibaketse ko Imana yabibagiwe yabataye ndavuga rero nibwo Imana yanshize ku mutima iyo message ndavuga ngo ndakwiringiye kuva none kuko ibyo uvuga byose urabisohoza murakoze abantu baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana cyangwa se wenda n'abaririmba indirimbo zisanzwe hari abakunda kuririmba ibintu akenshi babayemo nawe nkurikije ubutumwa wenda watanga muri indirimbo ni ibintu twumva yuko ari ibintu bishobora kuba byabaho byaba byarakubayeho cyangwa se wenda ni story y'undi muntu uburirimba cyane rwose nuvuga ngo nanjye ubwanjye ibyo bintu ndabya accessinga cyane kuko nanjye hari igice kimwe cy'ibintu byinshi ntegereje ku mana ni muri ubwo buryo runavuze ngo hari n'abandi bagenzi banjye ubutumwa bushobora kugeraho bugafasha bugahumuriza kumva ko Imana izabisohoza yisezeranyije isohoza ni muri ubwo buryo nayisohoye murakoze ku bwawe iyo urebye ubona amasezerano yawe ku Mana yarasohotse cyangwa biracyari mu nzira okay biragoye wenda kubisubiza neza ariko hari ayasohoye menshi hari nakiri mu nzira menshi urumva hari ibyo nkitegereje byinshi nubwo hari n'ibyasohoye byinshi yego ayasohoye ni nka yahe
icyo kibazo kirakomeye kugisubiza wenda kwibuka ngo ni kihe ariko byanga bikunda hari ibyo uzi imana yagukoreye nawe ubu ngo bushima yego nize amashuri bingoye aho ngaho nari nzi ko wenda ntazana yarangiza ariko no munsi naranje kaminuza nubwo hari ikindi kicuro nshobora kuzakomeza ariko byibura mu babarwa bize nange nararangije so ari nibindi imana yagikora byinshi ntajya muri detail wenda ngo tubone umwo mwanya ako wenda nimbo n'umwanya nabyo nzatangira yo testimony ariko hari ibyo imana yakoze byinshi personally nshobora gusharinga ku bantu uravuze cyane yuko hari ibintu byinshi byiza kandi Imana yagukoreye utanze urugero ku masomo wize ukayasoza bikugoranye ubu ngubu ukaba uri umwe mu bantu barangije kaminuza hano mu Rwanda ngiye kubwanjye ahangaha ntabwo wancika ndaza ngo ntangirire urugendo rwawe kuko ubu ngubu nakubonye nk'umuntu utangiye kuba icyamamare niyo mpamvu twagutumiye ndifuza wenda ngo ntangirire ubwo buzima bwawe bwa bundi kuva hahandi byakugoraga kugeza ubu ngubu noneho uri gushima Imana uri kuvuga ati hari icyo maze kugeraho kuko uvuze yuko niyi ndirimbo ari inspiration y'ibintu bimwe byagiye bikubaho murakoze cyane biragoye guhita mfata nsamarizing ibintu byose ariko urugendo ni rurerure cyane shobora kumisingamo ibintu ariko reka mfata aka kanya byibura sharing ka short testimony kugira ngo n'abantu wenda badukurikira aka kanya cyangwa se mistaha bazabashe kumvaho urugendo nk'uko nabivuze hambere nabaga ibutare naho navukiye urugendo rero ndarutangira mu nzu y'Imana nakijijwe mu mwaka w'2000 maze gukizwa nakijijwe tuvuye ikintu kitoroshye genocide yakoreye abatutsi so rero ubuzima bwari buhindutse umuntu wabagaho neza yashobora guhita asubira hasi wenda gakena agatangira azero rero icyo gihe ngira ngo nari nsigaranye umubyeyi umwe nasigaranye mama byari bikomeye kugira ngo ubuzima ushobore kwiga ushobore kubaho neza uko bikwiriye nk'umwana wari waramenyereye umubyeyi umufasha muri byose utekinga care ku bintu byose ariko ugasigara wireba noneho wireberera muri ubwo buryo rero maze gukizwa mu mwaka w'2000 nahuye n'Imana maze guhura n'Imana niho urugendo rwanjye rwatangiriye ntangira bitoroshye kubaho ubuzima urabyumva ikintu byari bimeze nafite imyenda yo kwambara meze nabi mu buryo bufatika ariko Imana umunsi kundi uko nayegereye itangira kunshyigikira nibwo nari ndi no kwiga mu mashuri yanjye ariko still bigoranye so umunsi kundi rero Imana ikagenda inkingura amarembo nkagenda mbona school fees nkagenda mbona uburyo bwo kwiga nkabona ibyo bikoresho amakayi umuntu mu buzima va kure nubwo ushobora kumubona aka kanya ukabona ameze neza ariko aba yaravuye kure nanjye rero navuga ko hari aho Imana yankuye kure cyane umuntu adashobora kumbona aka kanya ariko hamwe ushobora gukenera ukwetu karubura hamwe wambara ishati yacitse byambayeho nubwo wenda biteye isoni kubivuga ariko kuko ari Imana yabikoze ntago bintera isoni kuba nabisheringa nabivuga ku bantu nge byarangoye naturutse aho hantu hakomeye ariko uno munsi ntago ibyo bintu bikomeye nk'uko byari bimeze icyo gihe so n'urwo rugendo rero urugendo rw'umuziki sinzi nimba ariho naho wambaje nkomeze urugendo rw'umuziki kuko ariho turi urugendo rw'umuziki narwo tururiho ariko nanone twashaka kugira ngo tubanze twumve noneho bwa buhamya bwawe bwa kera kugeza ahangaha utangiye kuba umuhanzi ahangaha nanone wenda biramfasha kugaruka inyuma gatoya ukizwe wakijijwe ute uvuze yuko wakijijwe mu 2000 byagenze ute kugira ngo ukizwe gukizwa kwanjye navuga ko cyambere nshimine inshuti zanjye nari mfite inshuti mu buzima busanzwe nakijijwe ngewe nakijijwe ntago bambwirije cyo ko na mbere hose
njyewe nari narahuye n'Imana nari nzi gusenga nari naramenye Imana ariko ntashobora kubisobanura neza ko icyo gihe wasengeraga muri hetorero wasengeraga muri katolika ariko nabwo ntitwahageraga naho ntitwari tuhari twitaga yuko dusengera muri katolika ariko naho ntago twahageraga usibye gusa guhera kujya kugohazwa kugira iki nibyo gusa gukizwa uvuga wahise ujya muri hetorero nanone rero ngarutse aho nyuma gato nuvango naje guhu kubera inshuti zanjye naje kujya muri vacances Kigali ngiye muri vacances rero ngarutse sanga inshuti zanjye zarakijijwe birancarinjinga cyane ndavuga ubuse ndasigara ngenyine so nari umwana terma numva mpisemo gukurikira inshuti zanjye naye ntarasobanukirwa neza ibyo ngiyemo ariko ndavuga reka nkurikira inshuti zanjye nubwo buryo nakijijwe guhera uwo munsi mu 2000 naho nagikijwe uwo munsi mitanjya no muri korali mu 2003 ndibaza banze ariho nabatijwe urumva nese nkomezana n'ubu ngubu ntago nongeye gusubira inyuma ego Nanone ubwo rero reka tugere ku rugendo rwa isasa rwa muzika watangiye ute kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana niki cyabiguteye kugira ngo utangire kuziririmba aho natangire muri Assemblée de Dieu Butare natangiye ndi umuyobozi wa korali narindimo mbe umuyobozi ariko haza kuba ikibazo haba ikibazo cy'uko abaririmbaga bayoboraga mu makorali habamo ikintu cy'abantu b'abahanga n'abaswa ngira ngo nari ndi mubare w'abaswa ariko abahanga bamaze kujya muri interina nk'uko amashuri amera mpita numva yo kwigiye kigeze kugira ngo ntangire kwiga so mpita ntangira igihe ntago igihe cyari kigeze ngira ngo cyangwa se cyari kinageze ko natangiye nyine ntari shua ndi kubyica ariko abantu nyine kuko nari umwana ntibananseke nawe natangira urugendo rw'umuziki ntangira kuririmba buhoro buhoro nza kugenda rero mva muri korali ntangira kujya muri worship team ngiye muri worship team nkomeza rero kuririmba gutyo mpaka nuno munsi aho natangiye noneho kuvuga ngo none igihe kirageze reka ndekure message yanjye ku giti cyanjye ndekure indirimbo ibihangano byanjye naho ngaho nuko byagenze n'urwo rugendo rutonya mu ncamake ego uvuze yuko umaze gushyira mu rugendo rwawe rw'umuziki uvuze yuko umaze gushyira hanze indirimbo zigera kuri ebyiri ndetse n'iya gatatu iri mu nzira izo ndirimbo watubwiye yuko na majwi cyangwa ni video na majwi nakoze video lyrics gusa pour le moment video tuzitegereze ryari vuba cyane nabizeza ko ari vuba kuko nk'indirimbo ya gatatu mfite icyo nyiteganyaho gitandukanye n'izebyi nashize hanze ariko ndumva ibikorwa byinshi mfite nzakora ibikorwa byinshi ndumva mfite ibikorwa byinshi ntegura abazanshyigikira abazashima ibyo nkora ndumva hari byinshi ndi kubategura kandi bazabona mu minsi itari myinshi cyane kuko numva nshaka gukora cyane ego uvuze yuko ugiye gushyira hanze indirimbo ya gatatu ariko mu ndo tuzaburi muhanzi wese akora umuziki yifuza kuba yamurika ibihangano bye ubwo ndavuga gukora album akayimurikira abakunzi be ibyo bintu nawe ugiye biteganya cyangwa se ugiye gusohora indirimbo imwe imwe urekeraho ngaho Oya rwose nago narekeraho ahubwo ndateganya album ariko nubwo mvuga ngo album nzayishira hanze ni indirimbo n'ubundi ngenda nkora indirimbo imwe imwe zamara kuzura wa mubare wa album none nkaba nazishira hanze ariko ndizera yuko bitazatinda kuko kurikije periode nge nasohora indirimbo imwe ku yindi ntago nshyiramo igihe kinini urumva kuba ngize eshatu rero birashoboka ko vuba hanshobora kurekura album rwose bidatinze cyane twitege nka ryari no kwestima kubera time n'ubuzima hano hanze ariko ndizera yuko umwaka utangira wa 2020 nzaba rwose nayishize hanze umwaka utangira ndumva nzaba nayishize nzuma nzaba nakoze indirimbo zihagije za kuzura kuri album yanjye ego iyo urebye igihe watangiriye kuririmba ushoramo amafaranga ndetse hari na byinshi bigutwara muri promotion nabyo by'amafaranga iyo urebye igihe umaze gutangira umuziki kugeza n'ubu ngubu ubona ayo mafaranga uzayagaruza biragoye kubivuga ariko
nibaza yuko ibyo ndi gukora nibiba byiza mu matwi y'abantu cyangwa se bikabahindura bikabafasha iyo nkeka ko ari inyungu ya mbere. Inyungu ya mbere ni uko abantu bahinduka, izo ndirimbo zanjye zihindura abantu, nayo ni amafaranga ashobora kuyabara nkavuga ngo indirimbo yakije abantu benshi, so nayo ni amafaranga. Ariko ndahamya yuko n'ubundi n'amafaranga azaza, kuko Imana ishobora gushyigikira ibyo dukora nkuko isanzwe ibikora, n'ubundi izabishyigikira. Ego, murakoze. Ahangaha nanone birantera kukubaza ikibazo kigira kiti, kuko ibyo byose yaba gukora ibyo bihangano n'amafaranga, yaba promosiyo n'amafaranga, nanone hari ikibazo ndi bukubaze ndetse cyagiye kigarukwaho n'abahanzi batandukanye bo mu matorero atandukanye baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ugasanga hari bamwe bavuga yuko ibitaramo byabo batagomba kwishyuza, hari n'abandi bavuga yuko bya bitaramo kubitegura cyangwa se n'ibihangano bakora biba byabavunnye. Ku bwawe ubyumva gute? Ku bwanjye numva yuko umuntu uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana akwiye kwishyuza abantu kwinjira mu gitaramo cye kugira ngo baze bumve bwa butumwa. Njye numva yuko ari imyumvire y'abantu igomba guhinduka, kuko no mu bihugu byateye imbere ntago umuntu agenda ku muhanda ngo afate indirimbo atayiguze. Ni nabyo bigoranye kubera ko twebwe wenda tukiri hasi kuri iyo revo yo kubyumva, ariko hamwe n'Imana izadufasha tuzabisobanukirwa. Hamwe utabona indirimbo utayikuye YouTube utayiguze, utayibona kuba DJ utayiguze, mbese iyo spirit kure mu bantu. Njye wenda nguye kuri point icyo wambazaga, nabanje kubisobanura kugira ngo wenda bitumvikana nabi. Numva yuko umuntu kubera ukuntu aba yavunitse n'abakeneye amafaranga kugira ngo agire izindi projet ndakora mu minsi itaha, so kubikora ntago ari bibi. Gusa njyewe sinavuga ngo wenda nzarihisha, kuko ntaramenya neza uko bizabihagaze. Hari igihe uhita ugira umuntu kumanajinga akaba yakubwira ati birakwiriye yuko dushyiraho amafaranga ku bazinjira kugira ngo tugarure ayo twashoye, ugasanga rero ni ngombwa kubikora. Hari n'igihe ubikora nturihishe, kuko n'ubundi wenda wabonye support, hari igihe ubona abaterankunga ukavuga ati nta kibazo abantu baze bahabwa umugisha, ariko banabishima akaba gushyigikira bitarinze kunyura kurihisha. Ni mu buryo bwinshi rero numva ko bishoboka gukunda, njye nuko mbyumva. Murakoze kushaka kunkurikirana, biroroshye kuri Twitter yakwandika Shyaka, niko nitwa kuri Twitter, yajya kuri Facebook akandika Bobo Sylvestre, yajya kuri Instagram Bobo Sylvestre, yajya kuri YouTube channel yanjye akandika naho Bobo Sylvestre, akabasha kubona ibyo nkora, ibihangano byanjye byose babiriho, ama concert nzatangira gukora zaba ariho, utuntu twose ama video, ibintu byose nzakora njya mbishyiraho buri munsi kundi. Murakoze cyane, ndabashimira. Mbonero no gushimira ibyamamare.com yuko byanyemereye cyangwa se byangiriye byampaye iyo favor yo kugira ngo nanjye mbashe gutambutsa indirimbo zanjye, mvuge urugendo rwanjye muziki. So ndashimira rero iyi website cyangwa se iyi TV iri kushyigikira abahanzi benshi muri rusange. Nanone nkashimira abanyarwanda muri rusange, nubwo nabivuze hejuru ariko mu byukuri abanyarwanda atangiye gukunda umuziki, ni ikintu cyiza rero gishimishije. Ndabashimira, nkashimira n'abakunzi banjye, nkanaba navuga ngo baniyongere babe benshi. Murakoze cyane. Ndabashimira, murakoze. Okay, Bob, nawe turagushimiye. Ikiganiro cyacu nakagaruka niwongera kuba ufite ibihangano bishya, turizera neza tudashidikanya yuko uzaza imbere ya mikro zacu tukakubaza ibibazo bitandukanye nawe ukadusubiza. Murakoze cyane rero abadukurikirana kuri badukurikiranaga kuri YouTube channel yacu ni IBM TV cyangwa se ibyamamare TV. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao.